Nashakaga kubaka man. Sasa ngiye kuyitaba muri toilette, ndayivugiraho amagambo ndavugira kuri ino meta. Steve, uzayicuza, uzicuza icyatumye ukinisha umutima wanjye. Muri abamotsi kimwe, reka mbabwize ukuri, ngiye kuyita muri toilette maze ibyishimo biboneke mu bantu bose banyanga. Ubundi mwishime munezerwe, n'ubundi sijye wa mbere waba ushenye. Namurenge umuhango wo guta impeta muri toilette, wo gushyingura. Urumva mubizi byabaye. Uwitwa Steve Brown yagiye mu rukundo na Jackie. Urumva mamaze kujya mu rukundo, Steve ari declara avuga ati nanjye ngize gute utaye nkurikiranye gahunda yose, Jackie kamushyire mu mago, urumva ibintu bigende neza. Kumbe Steve Jackie aravuga ko yashaka kwigira gute, kwirira amaturu akigendera. Kandi ubundi nta nubwo yashoboye ayo maturu, aho yaje gukinira mu biryo. Urumva rero kuza gukinira mu buki ugashaka kubugaza ntabwo byavamo. Steve rero tuvuga ni umukwe wanjye, ubu tuvuga ndi mu gahinda, nahombye umukwe. Urumva nahombye umukwe, urumva umukobwa wanjye ntabwo apfakaye kuko ntabwo bigeze bashakana. Urumva ariko icyo tugiye gukurikizaho ni ugufata iyo mpeta tukayisubiza kwa nyirayo. Urumva ariko tunyujije muri wese. Urakoze, kuko baravuga ngo imbwa iseka imbohe, sibyo niko bavugara, imbwa iseka imbohe. Sasa rero ko mugabo mbwa aseka imbeho, ariko mu by'ukuri ugiye gushyingura impeta yaguhaye, ariko akaba ari kukwishyuza imyenda ye ufite, wabanje kuba wambaza imyenda ye. Njye nambarana nawe hari imyenda ngo azayibona kabisa. Iyo myenda azayibona niba ashaka yuko anayibona biri kuri YouTube. Sha ni izina ry'amabasi yo mu yinuma nkayizana mu modoka najemo. Ntabwo ejo tuzagira umunsi ejo uyizane. Nyizane. Ubundi nyiguhereze niba utakeneye kuyibona njye nanayitwika, ariko burya kuko njye ndi umusazi. Nta kibazo. Steven ni muri wese cyangwa ni muri wese tujye kwishyura. Njyewe reka mbabwize ukuri, njyewe Jackie muranzi neza. Urumva Jackie ndiyubaha nkiyubahisha. Impamvu rero itumye njyewe Jackie njyewe nkasara ku rwego njyewe njya guta impeta muri toilette, ni umugabo wihize amarira yandijije amubera umuvumo. Urabizi ibyo yakoze turi mu kabari, yatumiye abantu ngo ngashaka ngo ko twiyunga n'iki, akaduta mu kabari akagenda atanishyuye. Amarira narize iryo joro, amagambo nakurikije kuri ayo marira ndayakweretse mwami Yesu, yibuke kandi ubikore nyiriho. Agenda moke asare, kuko njye nta muntu ujya ukinisha amarangamutima yanjye. Ajya nuka amasamaki. Oya, ahubwo ajya akora buri kintu cyose cyange kugenda. Yageraga agapakira ibintu muri uriya mugabo, uriya Benovia. Yageraga agapakira ibintu muri uriya mugabo. Rero uriya mugabo aragenda agera ku rwego yizera Benovia, ibintu yabwiye Benovia yakabibwiye Kamaro. Kamaro ntabwo ari kubita hanze, yari kwicecekera akituriza, kuko yashakaga yuko nubaka njyewe. Ariko narakubwiye, yashakaga ko nubaka. Kuki njye nihanganye, njye nkajya ngendana no musaraba nkawugendana kuri kamera, nkagenda nkereka abanyarwanda ko nta kibazo mfite, nuko nta kanwa se mfite, ariko nashakaga kubaka man. Sasa ngiye kuyitaba muri toilette, ndayivugiraho amagambo ndavugira kuri ino meta. Steve, uzayicuza, uzicuza icyatumye ukinisha umutima wanjye. Baza no kuvidura ariko iyi ngiyi ntabwo yasaza.